Turabashohoje mu izina rya Yesu abakunzi b'ijambo ry'Imana, turabashohoje mwebwe mwese aho muteraniye. Imana y'amahoro ibaho umugisha, kandi twizere ko muri amahoro mukomeje kugubwa neza hamwe n'Umwami Imana. Nimukomere rero, niko njya mbabwira ngo nimugatake nk'abatagira Imana. Ntabwo ibyago n'amakuba ari byo bihari byonyine, ahubwo n'Umwami wacu arahari, kandi atubereye maso kugira ngo tudahungabana. Turi abana b'Imana. Nongere mbabwire ngo nimukumvire amajwi y'urucantege, nk'uko mutifuza guta abana banyu kandi ari babi, mukomeza kubafasha mukababa hafi mu bubi bwabo, ni nako Imana idashobora kubata. Rero mutuze kandi mukomere, Imana yacu irahari ku bwacu kugira ngo tubeho neza. Ndifuza yuko dukomeza ijambo ry'Imana nk'uko twari twaganiriye ubushize. Nari nabaganiriye ku ijambo rivuga amahoro, ariko ndashaka ko tuganira uyu munsi nkababwira ko Imana itanga bitandukanye n'uko abisi batanga. Turebe muri Yohana 14, titre ivuga ngo Yesu asezera ku bigishwa be. Duhere ku murongo waho wa 26, ariko umufasha ari we Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, ni we uzabigisha byose, abibutsa ibyo nababwiye byose. Mbasigiye amahoro, aha niho twaganiriye ubushize, mbasigiye amahoro yanjye ndayabahaye. Icyakora simbaha nk'uko abisi batanga, imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Amina. Ndashaka kubabwira ko mufata Imana mukayitandukanya n'abisi, kuko uko itanga ntabwo ari nk'uko abisi batanga. Njya mbita biduniye. Ndashaka kubabwira ngo Imana uko itanga ntabwo ari nk'uko abisi batanga. Kandi turashimira Imana idatanga nk'uko batanga, dushimiye Imana itadufata nk'uko badufata, kandi turashimira Imana kandi ntago iduha nk'uko baduha, nta nubwo itubona nk'uko batubona, ntitugambiriraho nk'uko batugambiriraho, ntago itugabira nk'uko batugabira. Haleluya, haleluya. Narinje kukubwira ngo hagati y'umuntu n'Imana hari itandukaniro, ariko ikintu kintera umubabaro nuko abantu mwizera abandi kurusha Imana banabahemukira n'Imana ikabigenderamo. Narinje kukubwira ngo icyizere uzaho umuyobozi wawe ntuzagimuhe nk'icyo wahakirisito. Uziko dufite abantu bahemukiwe n'abandi n'Imana ikabigenderamo. Njyewe abakirisitu barampemukiye, erega bikamubera intandaro yo guta Imana ma. Ariko njya mbwira abantu ko ari abantu baguhemukiye n'Imana yaguhemukiye. Abantu ko aribo bavuga ko udakwiye gukorera Imana n'Imana yabikubwiye. Abantu ko aribo bakubwiye ko bivangavanga n'Imana yabikubwiye. Abantu ko aribo bagukorera inama z'ubugome n'Imana yabukoze. Imana iturengere. Ni gute abantu baza mu rusengero bahemukirwa n'abandi bakahita basohoka bakagenda? Ni gute umuntu ajya muri korali kuririmba yahemukirwa agahita ava muri korali? Ko wagiranye ibibazo n'abantu wabigiranye n'Imana? Mu magambo abantu bavuze bakuvuga nabi, hari ubwo Imana yari irimo? Mu bantu baguhemukiye Yesu hari ubwo arimo? Narinje kukubwira uruta abantu. Haleluya. Utanga bitandukanye n'uko abisi batanga. Sifa kwa Mana. Abantu bazinutswe abantu, abantu bazinukwa inzu y'Imana kubera ko mu bantu babahemukiye, hanyuma barabikusanya barabirunda byose babigereka ku Mana. Abantu bazinutswe abandi bituma bigera no kubatandukanya n'Imana, ariko burya Imana yibabonyera baseka. Njyewe ntabwo nzasubira mu rusengero. SD mu rusengero waruje kureba yo mwene so, burya niyo mpamvu utagombaga no kuhatinda. Kuko wakuzanye iyo ujya ahatuye, iyo umusanga muri saro ye ukamusanga iwe ukajya kumusura, ariko buryo waje mu rusengero uba waje kureba Imana. Haleluya.
Iyo waje mu rusengero ba waje kureba Imana, niyo mpamvu ntago ubugomba kumva amajwi y'iburyo n'ibumoso y'abantu, ugomba gutegereza ijwi ry'Imana. Ntago Imana irakubwira nabi. Imana ntiyigeze gutuka. Imana ntiraguharabika. Ntago iraguharamba. Ntago irakumenera ibanga. Ntiyigeze guterana. Ntago yaguteje abantu mwagiranye ibihe byiza. None ngusohotse mu rusengero kucyo ugenda kubera abantu kandi waraje kureba Imana. Burya rero iyo usohotse mu rusengero ngo baragukomerekeje, mpitamenya ko ari abantu waje kureba. Kuko nimba ari Imana ikaba itaragukomeretsa, ikaba yaragushakiye ibihimbano by'umwuka kugira ngo wishime, ikagushyiriraho amakorari kugira ngo unezerwe, igahamagara abavugabutumwa kugira ngo bakubwirize, ikagushakira abaguhanurira, abakumenera amabanga, ikagutegurira ibyo kurya byose bitandukanye by'umwuka. Ni gute wasohotse ukava mu rusengero waruje kureba abantu? Kandi umuntu wese waje mu rusengero aje kureba abantu, uzatahira abantu nyine. Mana itugirire neza. Ngo Imana itanga kuruta uko abisi batanga. Imana turayishimiye ko itanga kuruta uko abisi. Mbahaye amahoro. Ariko njyewe mu ntandukanye n'abisi. Ayo nzabaha kuruta uko abisi batanga. Abisi. Uwisi aguha amahoro kandi burya guha yafite. Uwisi ashobora kuguha uko afite. Ashobora kuguha mu gitondo nimugoroba akakwinuba. Ashobora kuguha amahoro, yabona amahoro aguhaye havuyemo inyungu agatangira kuyakwambura kugira ngo uhombe. Ntago atanga nk'uko abisi batanga. Abisi murabana mukagira n'ibihe byiza. Ukamwizera ukamubitsa ibanga ejo bundi ukaryumva mu ntara kandi utuye I Kigali. Uwisi arakugaburira, yabona umaze kubyibuha akavuga ngo harimo n'ibirayi byanjye namuhaye, nuko batanga nuko bakora. Uwisi icyo yagukoreye haraza kuri kamera akakivuga. Uriya ninjye wamuzamuye, ninjye wamuteye inkunga, ninjye wamugize gutya, ninjye wamufashije, ni manager, ba manager. Ariko kibaza ngo ugufasha we yafashijwe nande. Abisi rero niko batanga. Uwisa gusekera mu gitondo nimugoroba akakurakarira. Ariko Imana iravuze ngo uko itanga, ntago itanga nk'uko abisi batanga. Niyo mpamvu ushaka kukubwira ngo icyizere wagiriye abantu ukigirira Imana. Kuko wizera umwana w'umuntu avumwe. Yesu aravuga ngo ndabahaye, ariko simbaha nk'uko abisi bagira gute nk'uko batanga. Abisi bakwizeza ibitangazo kaba wajya kwikopesha. Abisi, uzi ko abisi bakwizeza ibitangazo kaba wajya kwikopesha ikibanza. Abisi bakwemerera ukuntu bazakubeshaho, bakakwemerera ukuntu bazagufasha, bakakwemerera ukuntu bari kumwe nawe, bakakubwira bati tukuri inyuma kandi ariko ndanabakunda. Wundi umuntu akubwiye ngo akuri inyuma, bakuri inyuma nyine, hariko Imana yacu iduhora imbere. Ngo mbahaye amahoro, ariko ngo ntago ari nk'uko abisi batanga. Niyo mpamvu burya abantu benshi mwataye umwanya, mugenda muwuta ku bantu. Abantu mwabahaye umwanya, abantu ugasanga umuntu yiriwe ahamagara abantu umunsi wose, hakarinda rya madisi, yaguza mega. WhatsApp akayihoraho, agahora kuri telefone amafaranga ntabure, hakagura imara ukwezi, akagura iy'icyumweru, habisa akabahamagara, abisa akatindana nabo, ariko akaburira umwanya Imana n'iminota itanu. Burya rero ntimuzavuge ngo mwakomerekejwe n'Imana, mwakomerekejwe n'abantu. Kandi impamvu babakomerekeje mukabivamo ni uko mwabiringiye ntimwiringire Imana. Ariko narinje kukubwira ngo humura, yo ntago ihemuka nk'uko baguhemukiye. Ntago igira amagambo, ntigira amazimwe. Niyo ukoze ibyaha, ntago iguteza abantu nk'uko twebwe tubikora. Iteka Imana itugirira imbabazi n'ubuntu, igira ngo hatazagira umuntu urimbuka. Imana turi abana bayo, ni umubyeyi wacu, ntago yifuza ko tuzarimbuka. Irashaka ko tuzagubwa neza. Igihe wataye mu bantu, iyo uza kugita ku Mana ubugeze kuri. Amahoro Imana itanga ntago ari nk'ayabisi. Hari undi muntu utameze nka wa wundi. Abantu bagukomeretsa ariko Imana ikakomora. Umutima wawe nuwugarure.
garura umutima mu rusengero uzazuje kureba Imana, garura umutima mu murimo uzazuje gukorera Imana, garura umutima ugarura umutima, ntuzongere kujya gusenga ushaka abantu, ntuzongere kububakaho. Ujye umenya ko n'umuyobozi ukuyoboye nawe n'umwana w'Imana, ujye ubireba ngo nuko kurusha kuvuga mu ndimi, burya ni kadi Imana yamuhaye kugira ngo bikugereho, nawe n'umuntu nkawe. Ariko abantu nimubateho umwanya, abantu nimubatindeho, Imana itanga kuruta uko abisi batanga. Haleluya. Kandi iby'Imana iduha ntago bifite umupaka. Ibintu Imana iduha ni ibyo kudukiza, ni ibyo kutugirira neza, ni ibyo kuduhembura, ni ibyo kutwubaka, ni ibinyamumaro. Imana ntago itanga nk'uko abisi batanga. Niyo mpamvu Imana irababara. Abantu benshi mwubatse ku bandi, abantu mwubatse ku bantu, niyo mpamvu musenyuka vuba. Mwubaka ku byo bavuze, ntimwubake ku by'Imana ivuga. Mwubaka ku byo bababwira, ntimwubake ku by'Imana ibabwira. Ni gute umuntu agushwa n'amagambo bamubwiye ariko ijambo Imana yakubwiye ntiriguhagarike? Ni gute umuntu yumvira amajwi y'abantu ariko ntiyumvira ijwi ry'Imana? Ni gute umuntu ababazwa n'ukuntu abantu bamwanga ntashimishwe n'urukundo Imana imukunda? Ndashaka kubabwira ngo hagati y'Imana n'abantu habe habitandukaniro. Imana iratanga ariko ntitanga nk'uko abisi batanga. Mwahuye n'abisi, abakozi b'Imana b'abisi, mwahuye n'abantu b'isi babazinura Imana. Ariko Imana ni Imana ukwayo, n'abisi n'abisi ukwabo. Girira Imana icyizere kandi ugitandukanye n'icy'abantu, ntabwo izaguhemukira. Aho muhuriye niho mugumana. Iyo kubwiye isezeranira ririnda, iyo kubwiye ijambo irikomeraho. Ntabwo igira indi ebyiri. Haleluya. Ntabwo Imana imeze nk'abantu. Igira kwihangana kutari nk'ukwacu, igira urukundo ruruta urwo dufite, igira imbabazi zirenze. Imana yigirira icyizere, ntabwo imeze nk'abisi. Dore abisi babasohoye mu murimo, abisi babakuye mu nsengero mwasubiye mu kabari, abisi batumye mutakaza ibyiringiro, abisi batumye mwimura Imana. Nje kukubwira ngo Imana iri ukwayo, n'abantu bakabukwabo. Njyewe abakozi b'Imana batumye mbivamo. Uziko maze iminsi njye naraguye mukozi w'Imana, naraguye kubera abakozi b'Imana, ko nta mukozi w'Imana ugusha undi. Guteze wese wajyaga kumwoba, impamvu yakugushije ni uko wamwubatseho. Ariko iyo wubaka kwibuye rizima, haleluya, uyu Yesu utanga bitandukanye n'uko abisi batanga. Avuga biruta uko bavuga, akora biruta uko bakora, abika ibanga biruta uko baribika, kandi yumva n'amabanga kuruta uko bayumva. Ni gute? Ni muvdo, va ku giti dore umuntu, va ku bantu dore Imana. Tugiye gusenga ngo mbahaye amahoro. Ariko mureke mbabwire impamvu intumwa zitacogoye basigiwe ibintu bikomeye. Intumwa bari barihamagariwe na Yesu bamwubakaho. Reka mbabwire, ntibigeze bubaka ku bafarisayo, ntibigeze bubaka ku batambyi no ku bakuru, bubatse kuri Kristo. Iyo bubaka ku bafarisayo, bakubaka ku batambyi no ku bakuru, bakabubaka, bari guhirima kuko mubamugambaniye uwo mwami, nabo bari barimo. Ariko bari barubatse kuri Yesu. Impamvu rero bakoze umurimo bakagira n'iherezo ryiza, hari ibintu by'ingenzi yabasigiye. Yaravuze ngo mbasigiye, hari ubwo ari amafaranga se, mbasigiye amahoro. Arababwira ngo kandi mbahaye amahoro atameze nk'ay'abisi batanga. Ibyo ngibyo nibyo byatumye bakomera. Bari bafite amahoro batahawe n'abandi. Ariko dufite abantu basinzira kubera abandi ma. Uzi ko hari abantu basinzira kubera abandi bagaseka kubera abandi? Mamashenge. Nushaka ibitwenge ubikuye ku bantu, uzajya useka rimwe na rimwe. Ariko ibitwenge twahawe n'umwami ni ibitwenge by'ibihe byose. Niyo mpamvu hari abazakubaza impamvu ngo uhora wishimye. Ahubwo se twababazwa n'iki? Kubera ko amahoro Imana yaduhaye atsindagira umubabaro wose, ugasanga amahoro niyo ari kuganza muri twe. Bahaye amahoro, ariko ngo mbahaye bitandukanye n'uko abisi batanga. Abisi baraguhaye barakwambura, abisi wabizeyeho umucyo baguhindukira umwijima.
habisi wabatezeho amakiriro ubategaho iterambere urangusubira inyuma. Waruzi ko bazagufasha, waruzi ko bazakuba hafi, waruzi ko batazakuvamo, wakubitanye nabi dunia. Ariko nje kukubwira umwami, haleluya, umwami Yesu utanga bitandukanye n'uko abisi batanga. Hari abari bizeye amahoro ku bana, abandi muyizera ku miryango, mwayizeye kuyo mwari mutunze, muyizera ahantu hatandukanye. Mwahawe n'abisi barabanyaga, mwahawe n'abisi barabambura. Nje kukubwira umugabo utanga bitandukanye n'uko abandi batanga. Uwo ni Kristo. Ikintu aguhaye nta manza zizamo, nta mpaka, nta n'intambara. Atanga neza, aragabara, akabyara. Nta kondisiyo nk'iza abanyakuzimu batanga. Muno kubwira ngo ndaguha imodoka ariko mpifura yawe. Uza ababyeyi benshi bari muri iyi si kandi munankurikirana. Birirwa baka ibitamboho abana banyu n'abagore banyu ukamushaka kandi ari ibitambo ukemera ukamukwa uzi ko ari igitambo tabagore se barabuze kitabuze mu rutoki n'amashara nimushaka mujye musenga ukagenda mu muhanda mu modoka barakwatsa ibitambo by'abantu tikaribu bagenzi muze tugende hari ibitambo bura hari abantu benshi bapfa babaye ibitambo by'ibyo batazi. Ntago Yesu ntago adushyiraho amananiza nta bugoma agira. Uzi umuntu ukubwira ngo umwana wa ukunda w'imfura umutange ngo kugira ngo ubashe gucuruza wunguke ngo akuyorere ibifaranga ariko wabuze ifura yawe nawe uti nyundi bacura ndayifite. Abantu benshi batanze abana babo nuko bamwe bitajya bikunda kuko Imana igira uburinzi bukomeye ku bakijijwe n'abadakijijwe. Tugiye gusenga. Nje kukubwira ko hari undi muntu utari uwisi Kristo utanga amahoro atari nk'ay'abantu pa numva namubabwira kuko ayatanga Mana ya Isaka na Yakobo. Haleluya. Ntago utanga nk'uko batanga, ntago ukora nk'uko bakora, ntago ugenda nk'uko bagenda, ntugaba nk'uko bagaba, ntureba nk'uko bareba, ntago utanga nk'uko batanga. Ufite umwihariko wawe, ufite umwimereri wawe, uri umukozi w'umuhanga, uri umunyimbaragura intwari. Ndagushimye muri aka kanya mwami, mwami ndasenze mu izina rya Yesu. Abadukurikiranye bose mu izina rya Yesu nibakwakire bakumenye, nsengeye imitima yabo bamenye ko hari undi mwami ubarindiriye kandi ubashaka, ubifuza kandi ubakeneye, wabaruhura agahagarara mu cyuho cyabo babuze. Ndabasengeye abantu bawe nibakumenye, abantu bawe nibamenye wowe, abantu bawe bagusobanukirwe, bo kugushidikanya, bo kukwitiranya. Haleluya. Bamenye kuri umwe rukumbi, ntawe mureshya, ntawe mungana, ntawe twakugereranya nawe. Mu bakomeye n'aboroheje kuva isi yaremwa no kugeza irangi ntawe uzamera nkawe. Ntawe fuye ngo amare gatati kuzimu, nta wigeze azuka, nta wagiye mu ijuru, nta muntu ufite ubushobozi n'ububasha nkawe, nta wakubanjirije, nta n'uzaguheruka. Abantu ntibakomenye, abantu ntibakuzi, abantu bakuzi igice, ariko ndasenze ngo nibongere bakomenye ubwami bwawe bwa